So nari mfite abapfumu harimo umwe ushinzwe kumesha amafaranga, hari umwe ushinzwe kumesha icyubahiro, hari undi ushinzwe kumesha, mbese ibintu byose dukenera muri iyi si hari uwari ubishinzwe bitewe n'urwego arimo. Impamvu navuze bare, impamvu mvuga barindwi, numva umwe ariwe wantumye inkoko bitewe n'icyo nashakaga cyari gikomeye cyane. Ni iki washakaga? Ndagira ngo utobore rwose ubitubwire. Nari ndi gushaka ubukire bwihuse kandi nkeneye kubugeraho pe. Kugira ngo rero mbugereho hari icyo nagombaga gutanga. Bakenera ibitambo, bakenera ibitambo. Nagira ngo rero ibyo nkenera byose kugira ngo ngere kuri bwa bukire mbigereho kandi vuba. Mu rwego nari ngeze ku muntu nsaba igitambo cy'ikintu kigenda, nibwo natumwe inkoko ndayijyana. Ndabyibuka bayishe ndeba ni hano ikibungo ari nawe ari naho bwa nyuma Imana yampatiye. Nta yindi nama, nta kansaringi nyinshi namuha kuvuga ngo ihangane. Ayo ni amagambo dusanzwe tumenyereye, password yo gukomera mu bihe, wikomeza kuri nyir'ibihe. Password yo gukomera mu bihe, wikomeza kuri nyir'ibihe. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko bihe byose uhagazemo biragusaba kwikomeza ku Mana, kuko Imana yo ntabwo ireba ngo ni Satani, ikorera mu gihe cyayo. Ibihe ni ibyayo, Imana ntikangwa n'ibihe. Bitewe n'igihe ishaka kugukoreshereza, biragusaba kuyikomeza kugira ngo icyo gihe kigere. Kandi cya kabiri, nimba urimo urageragezwa, Pawulo yaranditse aravuga ngo n'iby'ibyishimo nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe. Burya sinzi njyewe uburyo nabonyemo Imana, ubu nsigaye mpura n'ikigeragezo wenda cyo ku wa mbere nkahita nkita ishimwe ryo ku wa kabiri, kuko nta gihe Imana izahabwa ishimwe. Ishimwe ry'Imana rirageragezwa. Ubimenya biba ubuzima visama aradashira. Data turakuzamuye, dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Bakunzi bacu, bakunzi ba Hembura TV, reka twongere tubasuhuze. Ngiye ubasuhuza nk'ibisanzwe, ndi Jeremy, haguma kubaho urimo kubasuhuza kandi mbifuriza amahoro y'Imana aho muherere mu majyaruguru, mu majyepfo, burasirazuba, uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Reka babwire ngo turabakunda kandi turabishimira, tunezezwa no kubona mukanda subscribe, mukomeza kureba ibiganiro tubagezaho. Turi kumwe n'umutumirwa uyu munsi nk'uko mubibona imbere ya kamera zacu. Reka tumusuhuze kandi nawe tumuhe umwanya abibwire. Muraho neza. Muraho, murakomeye. Mushobora gutangira mwibwira abantu badukurikiye. Amazina ni Tuyishime Jean Bosco. Ni umusore kundi Imana n'abayo, nsengera kuri Zion Temple Paruwasi ya Rubirizi. Twishimiye kubana nawe. Murakoze cyane. Yego. Hanyuma uri umwe mu bantu bafite ubuhamya bukora ku bantu ku mutima, ukurikije aho Imana yagukuye, ugakurikiza n'aho ugeze, ibyiringiro ufite, ukaba uri umuvugabutumwa, ugenda uvuga Imana, uri umuntu ushobora gufasha abantu guhembuka, bakongera bagakomera umutima, bakagira imbaraga z'umutima. Ndagira ngo tudatinze utangire utubwire ubuhamya bwawe, ariko mbere yo kubwinjiramo uratangira udusengera, hanyuma tubwinjiremo neza. Mwami Imana yacu, uracyari Imana yo kwizerwa, uracyari ndiho, uracyari rubasha, uri uw'ibihe byose, kuko niwe nyir'ibihe. Nta bihe bijya bigukanga, kuko niwe ubigenga, na nyuma y'ibihe urakora, kuko byose ni ibyawe. Niyo mpamvu bavuze ngo imyaka 1000 ku mwana w'umuntu iguhanira n'umunsi umwe kuri wowe,
kugi ukoreramo nicyo gihe cyawe. Bana natwe umugisha ubwoko bwawe udukurikiranye n'abazadukurikirana, ineza yawe komeze bomeho. Kandi iyi cano nayo uyihe umugisha, Mana uyigirire neza, uyisiga amavuta n'igikundiro mwami. Ebana natwe muri kiganiro, kandi dushoboze kuvuga dushize amanga, kandi turinde kugira ibyo twongera cyangwa tugabanye, ahubwo tubivuge nk'uko wabiteguye. Urakoze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. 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 Reka noneho tugushimire ko wemeye kuduha umwanya kugira ngo tuganire. Murakoze cyane. Umwanya ni uwawe. Nk'uko natangiye mbibwira, nitwa Tuyishime Jean Bosco. Mvuka umurenge wa Bumbogo mu karere ka Gasabo. Ni mu mudugudu wa Birembo mu mujyi wa Kigali. Ariko bitewe n'amateka twanyuzemo muri iki gihugu, nago byatwemereye gukomeza kuhaba cyangwa tubakurire bitewe n'ibihe twaciyemo. No musore Imana yagiriye ubuntu, Imana yagiriye neza, nagiye nyibona mu buryo butandukanye, mbona Imana intorotse impfu zitandukanye, mbona yari Imana kari yo kwizerwa. Niyo mpamvu twifuza no gukomeza Abanyarwanda, kuko twanyuze mu bintu bigoye, ariko turacyashikamye, Imana iracyaturinze, iracyabanya natwe. No musore wakuriye mu buzima bugoye, ugoye kumumanda cyane nsa nkaho nkiri muto, ariko nahuye n'ibibazo mpura n'ubuzima bushobora gutuma nawe wiyambura ubuzima, ariko iyo Imana igufiteho umugambi ntago yakurekura. Byose buriya ntago Imana irinze nge, nta nubwo Imana ihanze amaso Bosco, ihanze amaso umugambi yashize muri nge. Nige tujya tugera twikubita ku bituza ngo turakomeye, ngo turahambaye, ngo turi ibirangirire, nyamara ntacyo uri cyo. Icyo uri cyo ni iki kurimo? Iyo ufite Kristo muri wowe, ubu usa nka Kristo. Kandi nta muntu ujya ubamo vide mu mutima we cyangwa muri we. Oya, udafite Yesu aba afite undi mwana. Ibyo byose ni ibintu nzi. Rero uwo mwami wundi nabanje nanjye kumutunga muri njye, bitewe n'ubuzima sinakoranye n'ababyeyi. Nakuze ndi mu buzima busa bwo kwirera, gutangira kwimenya uri mu myaka itararenga mu muri itanu muri irindwi gutyo, ni ikintu kiba kigoye. Ukurira hano uyu munsi, ejo ugakurira aha, ejo ukabaha, ejo ukabaha. Nubwo buzima nabayemo. Nubwo buzima wabayemo, ndagira ngo utubwire ababyeyi nta bufite. Ababyeyi barahari. Ariko kugeza isaha sibye, wenda umwe nza hari, undi ushobora kumbaza ngo abahe simamenye. Ya simamenye, burya niko Imana iba yarabishatse. Turya ngo utunyuriremo muri makeya uko bimeze, impamvu utabana nabo, wenda ntubyinjiremo cyane ariko tubwire muri makeya. Okay, impamvu ntabana n'ababyeyi cyangwa nabo bwabivuga ngo barahari ariko basa nk'abadahari, ni bino bihe bya genocide. Ni bino ni bya genocide. Genocide yaje sinzi uburyo nayitamo, yatanyije benshi. Nanjye rero natandukanye nabo kubw'ibi bihe twaciyemo bya genocide muri 1994. Ari naho nshingiraho nkomeza abantu babuze ababo muri ibyo bihe, mukomere mushikame, Yesu aracyari ku ngoma. Urumva rero gutandukana, murumva gutandukana n'ababyeyi, urimo uritoya, urimo toya, uri mu myaka itaragishika no mu icumi, n'ubuzima bugoye. Namwe murabizi muri uru Rwanda, urabizi ubuzima, umuntu abisaba kuba afite umubeye mureberera, umurera. Rero byaragoranye cyane, urumva ko byagoranye kubaho ntabo.
narizwe n'ahantu henshi hatandukanye nibwo nyuma ubuzima bwaje kwanga nisanga mu muhanda mu mwana mayimbamayiwa mu muhanda byari bigoye ubuzima bw'abana mu muhanda murabuzi bari ubuzima bugoye umuntu abarya umwanda barara ahantu mu kiraro no kugangika kurya nuba no gusyaga no kuba wagiye mu muhanda ufite imyaka ingahe nagiye mu muhanda muri 2008 gutyo 2007 ya nibwo ninjiye mu muhanda nyine umwana mutoya mbamo nabaye mu myaka ibiri mu muhanda nahuriyemo n'ikigo rero kitwa Fidesco Rwanda cyane ikigo cya Rugamba Spiriane yasize ashinze cyafashaga abana mu muhanda nibo bantoye bansubiza mu buzima bansubiza mu ishuri ndiga mu kwiga rero baramfata bamfata neza bansubiza mu buzima nongera kuba umuntu we ntago nari umuntu nongeye kuba umuntu bikesha icyo kigo Imana ibahe umugisha aho bari kandi bakoze umurimo ukomeye nakeka nabo bareba kino kiganiro aho n'umwana bareze aho ukomaze kungana ni ishema kuri bo wongeye kuba umuntu kuki uvuga kutari umuntu buriya buzima bwo mu muhanda montanyura mu bintu byinshi cyambe ntaba murabura buzima utanywa ibyo byabwenge nta muri buriya buzima utanywa inzoga utanywa itabi utiba rero ntago urumva ntago ubura umuntu ni bya bindi Imana yabwiye Hezekiya ngo nagusanze wigaragura ndavuga ngo baho abivuga ngo nongera gusanga wigaragura mwiva ndonya ndavuga ngo baho nanjye rero naho Imana yansanze inyuza muri abo bantu baza kutwishakira Imana ituma Imana ingirira neza nanjye mbagendamo nsubira mu buzima baye umugabo waje gukizwa watubwira mbere y'uko winjira mu gakiza byari bihagaze bite kugira ngo twinjirane n'uburyo waje gukizwa byari bibi ari gihe tujya tubeshyanya mu mwanya uri mu isi ziraryoshye mu mwanya uri gukorera isi natangiye mvuga ngo iyo udafite Yesu muri wowe ufite undi mwami muri wowe rero isi iraryoha n'umuntu amaclub menshi narayabyinnye koko narabyinnye ngera no ku rwego rwo kuba najya ari igihe bajya bavuga ngo kamera no kuyamvuga iki kintu buriya abantu b'isi bazi gukoresha igihe cyabo neza buriya mu bwami bw'Imana budusaba gutanga igitambo tukumva ko ari ibintu bisanzwe ariko buriya kamera hano mbabwira imbaraga z'igitambo hano bajya bavuga ngo abapfumu ntibakora zirambaraga zirakora ubu ariko ikibi cyazo nta garanti zigira kuki uvuga ko abapfumu imbaraga zabo zikora bitewe n'ubuzima nabagiyemo watubwira byagenze gute wabinjiyemo gute abapfumu urumva ubuzima nari ndimo numvaga nkeneye inzira yo gukira kuko bitewe n'igikomere nakuranye numvaga nke nakuze nshaka kwigira nshaka kutagira uwo nsaba no kutagira uwo ngora kuko nakuze nimenya ndano ya reka nimenye nshaka inzira ndazibura mbona kuzajya mu kazi sinzabona amafaranga nkeneye nibwo naciye inzira rero z'abapfumu bajyamo pe bajyamo koko bakangurira gutanga ibintu habitanga ibyo ikibi cyabyo ibyo pe ibyo usaba
ushobora kubibona ariko niko bisubira yo niko bigenda nubundi kandi ujya kubona ibindi utanga ikindi gitambo so bagusabye ibihe bitambo niba nta kibazo kubitubwira ni byinshi ari ujya yo bakagusaba inkoko kayizana bakayica nawe bagusabye iki abapfumu n'amafaranga kenshi bundi numva umwe ari we wantumye inkoko bitewe n'icyo nashakaga cyari gikomeye cyane cyari iki washakaga ndagira ngo utobore rwose ubitubwire kugira ngo Satani umumenere amabanga ye nayo ndi gushaka ubukire bwihuse kandi nkeneye kubugeraho pe kugira ngo rero mbugereho hari icyo nagombaga gutanga bakenera ibitambo hari nagira ngo rero ibyo nkenera byose kugira ngo ngere kuri bwa bukire mbigereho kandi vuba mu rwego nari ngeze ku muntu nsaba igitambo cy'ikintu kigenda nibwo natumwe inkoko ndayijyana ndabyibuka bayishe ndeba ni hano ikibungo ndumva ari nabwo mperuka nyuma yaho naho byarangiriye niyo mpamvu navuze ngo Imana ntishaka njye ntishaka wowe ishaka umugambi ufite muri wagiye mu bapfumu ushaka ubukire bwihuse icyo gihuse nta kindi kintu nashakaga kuko nakuranye igikomere cy'ubukene bagusaba inkoko yego iyo nkoko urayitwara ndayitwara bayica ureba ndeba nica ya hanyuma se bwa bukire warabubonye ubwihuse nibwo nahise watubwiye yuko nibwo nahise mfatwa nibwo naherutse nibwo waherutse bishatse kuba ngo na mbere yaho wajyagayo natangiye ariko numva nayo ngeze ku buraba mu marevo hari igihe ujyayo usaba bite n'icyo usaba utanga n'agati utanga igitambo gihuye n'icyo ushaka rumva nandimo ndagenda nzamuka nisumburaho gake gake mbere n'ibihe bitambo watanze n'amafaranga hanyuma bikabasha wenda kukugeza ku byo wifuza n'amafaranga wenda mbere n'iki washakaga kugira ngo tubyumve neza hari ukuntu babagusaba ngwenda ukeneye umuti w'igikundura aho ugeze ibyo ukoze bikunde hari n'igihe ugatanga amafaranga bakaguha imiti bakagutegeka uburyo unayinywa twari igihe bantegetse kurara amagaza no kogera mu ibase nkagara mu ibase cyangwa wagandi umuntu w'umugabo ni umuntu mukuru ubwo icyo gihe washakaga iki nawe ngo ni muri bya bintu nashakaga by'amafaranga njye nta muntu ari indwaye bagutegetse abapfumu bagutegetse kogera mu ibase uhagaze no kurara uhagaze icyo gihe se hari ubukire bwihuse no gushaka amafaranga ibyo kuki bakubwiye se ngo nuraruhagaze biragenda bite abo bapfumu ufite nari bwari bucyari ahantu ndi bujye gushaka amafaranga nuko tayo kubanza kubaza njya kubaza abakurambere ngo bimeze bite bantegeka ibyo kandi naragiye biko nabishakaga birakonda nibiki washakaga byakunze gute na amafaranga umuntu ari ngiye gushaka amafaranga nangahe kandi uko nayashakaga naraye ndayabona nangahe washakaga urugero byari 300,000 hanyuma bigenda gute kugira ngo 300,000 bibone ngiye naragenda ahabwira nti nkukeneye 300,000 harabizi nta kazi ngira harabizi nta n'ahantu yankura aho kubera za mbaraga nari njyanye ndayabona arayama yagiye kuyabikuza cyangwa asanze yafite yarambwiye ati ndaje icaraho twicaye muri sari we so wari wamusize imiti byari bimeze bite hari ibyo nari nakoze nibiki wari wakoze nawe ngo bari hari umuti nagomba kuyisiga mu mavuta hari uwo nagombaga ndarampagaze nogera mu ibase nikuraho ngo imikosho n'iki byose n'icyangiro n'ibiki banange ntabwo byoroshye ibindi bintu byagutangaje igihe wari uri mu bapfumu wakoranaga n'abapfumu n'ibihe wabonye
uvuga uti Satani ni mubi. Satani ni umugome. Biriya bintu byabo zirambaragaze. Ubugome bwe birashukana. Ako ni ikintu maje gusobanukirwa. Byose icyo wizeye kibikubera icyo. Yezu no mwana ntago nkibona kari imbaraga za ibyo bamaga. Abwo ni imbaraga zo kwizera nari mfite muri nge. Wizeraga abapfumu ko ibyo numva nyine nimba bamwije ngo birakunda nagendaga nabyisetinzemo ko bikunda. Ko biri bukunde. Ko bibaho. Nabona bibaye tati ya ni bya bindi. Ariko usubizuje ubwenge ku gihe. Usanga atari byo bikora. Ahubwo biterwa n'uburyo uyibyizeye. Ubundi mu muntu uko abaye uko ahagaze abayeho kwizera gusa. Hari ubuhamya bwawe numvishe uvuga ngo wari ufite abapfumu barindwi niba ari barindwi bangahe bakubaga hafi byo bihagaze gute ibyo? Ni muri icyo gihe. Byari bimeze bite kugira ngo abakunzi bahembura TV nabo babyumve? Buri wese yari afite ikintu ashinzwe. Ba inde kugira ngo tubyumve neza. Buri mupfumu yari afite ikintu bitubwire kuko hari abantu batabashije kubwumva. N'impamvu wahisemo kugira ngo abo bantu bakugaragire cyangwa ujye ujya kubareba? Hari uwari ushinzwe kumpa amafaranga. Nari mfite abapfumu harimo umwe ushinzwe kumesha amafaranga. Hari umwe ushinzwe kumesha icyubahiro. Hari undi ushinzwe mbese ibintu byose dukenera muri iyi si. Hari uwari ubishinzwe bitewe n'urwego arimo. Impamvu navuze bare, impamvu mvuga barindwi, ntabwo ari uko nabagiragaho icyarimwe. Ahubwo uyu munsi najyaga kuri uyu nabona urwego rwe rurangiye nkashaka uwisumbuye kuri we. Ejo twakorana nabona ageze kuri rwa rwego ku buryo nageze muri barindwi. Ari naho bwa nyuma Imana yampatiye. Yes, twakomeza noneho ukatubwira uburyo waje gukizwa. Yego. Iyo umuntu ku Mana, imibanire y'Imana n'umuntu ntago Imana yo kikibiri ntago ari icyayi. Kikibiri iyo umuntu apfuye avuye mu buzima gisubira mu butaka aho cyaturutse. Rero niba ugenda mu muhanda uri ku isi, Imana iri y'indeba ntago indeba nkanjye Bosco. Indebera mu mugambi wayo yashize muri njyewe. Nta muntu pastor wigeze umbwiriza. Ntawe. Nta n'umuvugabutumwa mwije dore ko barokore ntago nabumvaga. Ko nari nzi ko abarokore ari abantu b'abatindi b'abakene. Kumva muri iki mu gihe cy'imyaka ishize wasanga abapasiteri ari b'inkweto zahengamye. None areba uburyo bameze hantaya ntago buriya buzima nabubamo. Ariko bitewe n'iki Imana yari yaranshyize muri njye, niyo ubwo yanyiyaturije. Ndabyibuka iryo joro mvuyeyo nahuye n'Imana. Uvuye he? Mvuye ku mupfumu ari bwo natangaga inkoko. Niwe wanyuma twahuye. Nahuye n'Imana, mpura n'Imana ko ndabyibuka naragiye mu rugo ndaryama. Maje ibyo nta kindi kintu bansaba kuko kuyitambo nabaga mvuye nyitambye. Ndaryama, mu kuryama kwanjye sinongeye gukanguka. Ntabwo ngiye gukanguka. Kuri side y'abandi iruhande cyangwa abo twabanaga ubwo bazi ko napfuye. Basa nk'abakorana ikiriyo baranatumira. Wari urwaye? Nyine ufite urumva nageze mu rugo ntangira kumva simeze neza. Ndasimeze neza ariko Imana yo yashakaga kuntwara kugira ngo nganire nayo. Iyo ubwayo muri uwo mwanya mugihe mvuga ngo simeze neza, ngiye navuga ngo simeze neza ariko mbona hari umuntu uje. Hari umuntu imuraza aza kuntora aza kumfata. Ako muntu simbashe kumubona
simbashe kumubona ngo muheze nibwo nibwo noneho naryamye nijoro maje kuryama mu ijoro ngetsa nk'uwapfuye no hanze basa nk'abakorikiriyo ko napfuye ariko n'Imana yubwo yari iri kunyiyaturiza pe ndatuzwa mu ngo nasaga nk'uri murarota ariko njyewe mbona ndahandi hantu numva ijwi ariko umuntu ntamureba ntamureba ngo subiramo ibi ndabiretse nongeye gukanguka ndibuka ijambo nakangukiyemo nirivuga ngo ndemeye ni muri ubwo buryo nabashije kuva muri ibyo nakira agakiza noneho bite nuko ntabyumvaga byatumye nkanguka numa mfite ya nyota noneho nkanguka numa mfite inyota yo kujya mu nzu y'Imana mvamo numa mfite inyota noneho yo kujya ahantu basenga nyine y'Imana ni inzira zayo yishakira kuko icyubahiro cyayo iracyishakira icyubahiro cyayo ntago izagiha undi nta nubwo izagiha igishushanyo kibajwe niko yivugira kandi iragifuhira rero muko kuva muri iyo koma navuyemo numva noneho bantu bantu numva nshaka noneho gusenga numva nshaka nuko nagiye nuko nakijijwe mpita njya mu rusengero njya ku rusenge ari ku cyumweru barabwiriza bahamagara abantu bihana ndihana nakira agakiza ntangira gukorera Imana gutyo yego kugeza n'izi saha Bosco bijya bivugwa ko iyo umuntu yabaye mu bapfumu yakoreye Satani cyane niyakijijwe bimukurikirana bikabyamuteza ibibazo runaka bitandukanye wowe byigeze bikubaho burya njya mvuga ngo biterwa n'ibyo wizera ko natangiye ntabwo natavuga ko nazira mbaraga izizeye zirakora icyo wizeye rero nicyo kikubaho nakurikije ijambo rivuga ngo uri muri Kristo Yesu aba yabaraye icyaremwe gishya kugeza uno mwanya nta hantu nkuri na hamwe n'ibyo ngibyo nanyuzemo kugeza uno munota nta hantu nkihuriye mbese nabaye icyaremwe gishya nta kintu na kimwe nta ngaruka zabyo yego gusa bisaba guhozaho gusenga kuko aba ari ingo ikomeye ariko bigusaba nyine guhozaho rero kuva muri iryo joro nakanguka numva nkeneye mfite inyota yo gusenga nakomerejeho wakomerejeho hanyuma waje kugira ikibazo ku kaboko bigute byagenze gute iyi ni accident ya iyi ni accident bibaye ejo bundi mu kwa cumi ku tariki 22 2021 2021 ejo bundi byagenze gute byayeho ubundi nari nuzuye nta kibazo kuko nabyo bishobora n'ubundi kandi uruzuye ubumuga bubi n'ubwo mu mutwe byo byagenze gute njye ibintu nize n'izi bintu bijyanye n'iby'ubwubatsi nize construction niko nako kazi usanzwe nakoraga ariko nkunda gukora cyane mu bintu byo kudesigninga bintu byo gukora amafinisaje gusiga amarange kuko abantu twakoranaga cyane nibyo twabaga twibanzemo kudesigninga ama coffee shop nibyo bintu cyane twabaga twibanzemo so hari inzu rero yafawe iri mu Kiyovu bari baguze nshyashya bari bakeneye ko tuyivugurura so mu kuyivugurura rero hari umuriro uca hejuru witwa hot attention ni umuriro mese ni ubukiri wose ni umuriro utaragabanywaho na gake ni umuriro bidasaba ngo ukoreho ahubwo biterwa na distance ugezemo bitewe n'ahure ukigera muri iyo distance ubwo urakwikururira rero uca hejuru iyo etaje neza nta nubwo ari ngombwa ngo ukore ku nsinga nta ubwo ntago wakora ubwo se usinze
nibira bipironi bibe byegereye ngo ni danje niwegera niwegera danje de mort so gero na nuriye etage ndi hejo kwa ari ibintu twa tugiye gukora ku mukaba wayo nkigerayo sinzi uko byagenze numvishije wanteruye nta n'ikindi kintu mfite ubwawo numvishije wanteruye urandekura ngera amahirwe urandekura nongera kungwa kuri ya mabati nari mpagazeho nibwo bahise banjyana CHK mbayo sanga bakoze teza sanga imitsi yarahiye nta maraso yarakigera mu kiganza ya nta maraso yarakigera mu kiganza biba ngombwa rero ko bagaca ngombwa ko bagaca nyine birangira bagaciye ariko ndakizeye Imana yego use pore no kuri komera ubasha gukora bya bindi wakoraga oya nta kuntu nabikora yararangiye nta kindi kintu nabasha gukora mu bijyanye binsaba imbaraga z'amaboko cyeretse ikintu cyo kinsaba kwicara ahantu hamwe ya yego bigaragara wanyuze mu bihe bitoroshye hanyuma niki cyaguteye gukomera kuko iyo urebye yo ganiye n'umuntu umuntu abona ukomeye iki cyatumye ukomera gutyo uriya Imana nawe ngo igufite umugambi ibasha no kugukomeza mu bihe bya mu bihe ikuha nta muntu warangije primaire wajya gukora muri ministere kandi n'imbisi ifite ubwo bwenge ntabwo Imana ari injiji yo kugira yo gukoresha abantu batize kandi amashuri y'Imana atandukanye n'ay'abantu kandi ikiza cy'Imana buri wese agira iniforme yiwe ishuri ry'Imana buri wese agira isomo rye ryihariye rero bitewe n'aho izagukoresha ikunyuza n'aho ishaka ikwigisha n'amasomo bitewe n'aho izagukoresha nicyo kintu cyankomeje cyane numva ko byanze bikunze bitewe n'ibyo Imana yagiye ikora ifite umugambi ukomeye kuri njyewe mbona n'inzira zayo ahubwo zo kugira ngo isohoze umugambi wayo ku buzima bwanjye njye ntabwo nabifashe nk'ikibazo ya niki wabwira abantu bashobora kuba baca mu bihe bigore by'ubuzima cyangwa banabirimo n'ubu tuvugana ahandi hari amahoro nta nandi ari ubuhungiro sibye kuri Yesu wenyine kuko bitewe n'ubuzima umuntu yaba araciyemo ni ukwishingikiriza kuri Kristo gusa kandi ari ibanga abantu abakristo benshi batazi Imana Abisirayeli bajya kuva muri Egiputa yaravuye ngo muve muri Egiputa muve kwa Farawo mbajyanye Kanani ibahisha password yabahisha ubutayu ibahisha inyanja itukura hagati yo kuvaho wari uri no kugera mu mugambi w'Imana byanze bikunze hari ibyo uzahuriramo kugira ngo ugere ku mugambi w'Imana kuko bya bintu biza ari ibishaka kugutanya kugira ngo utagera ku mugambi w'Imana biza ari ukugira ngo ucike intege uve mu mugambi w'Imana rero bisaba iki bisaba kwihata gushaka Imana ubwo Yehoshafati baramuteye birava ngo yihata cyane ntago yadamaraye yihata cyane gushaka mu maso h'Imana Dawidi bayagiye ku rugamba bagarutse basanga banyaze byose biragira abanza bango barabanza bararira ariko agezo yigira inama ngajya kuba kugisha inama Uwiteka situation wageramo yose kurira ntibyabura nk'umuntu ntabwo byabura tujye tubwizanya ukuri n'Imana ari Imana Yesu yaje ari Imana aje gucungura afite imbaraga z'Imana ahubwo yanga twereke ko umuntu ajya agira intege nke mu gashyamba k'Igetsemane amagambo yavugiye ntabwo twese tuyaza
yawe ngo data iki gikombe kinde wabe ukine ariko ngo marayika araza mwongerera imbaraga abango none ubushake bwawe bube cyaki cyari kimenyetso cyo kugaragaza ko byanze bikunze nta muntu wawe udacika intege yego ariko muri kwa gucika intege biravuga mu giswahili bivanga tena usemo pesha tane na fase mu kinyarwanda nimba ni mu befese vango ubere uramenye ubererekere satane utamuhurwa mu bihurimo mu ntambara uri gucana mu uri gucamo tumbira Yesu tumbira ijuru noho nyine hari igisubizo noho nyine hari amahoro noho nyine wumva uvanye ibyishimo byuzuye kuruta kuko Yesu ajya kugenda ngo mbasigiye amahoro kanda amahoro Yesu yadusigiye sinka y'abantu batanga nta kindi nta yindi nama nta kansaringi nyinshi namuha kubwanga ihangane iyo namagambo dusanzwe tumenyereye password yo gukomera mu bihe wikomeza kuri nyiri bihe ya password yo gukomera mu bihe wikomeza kuri nyiri bihe bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko bihe byose uhagazemo biragusaba kwikomeza ku Mana kuko Imana yo ntagireba ngo ni Satani ikorera mu gihe cyayo ibihe ni byayo Imana ikangwa n'ibihe bitewe n'igihe ishaka kugukoreshereza biragusaba kuyikomeza kugira ngo icyo gihe kigere kandi cyakabiri nimburi muragerageza Pawulo yaranditse aravuga ngo nibyibyishimo nimugurwa nimugubwa gitumu nibibagerageza bitari bimwe uburya sinzi jewe uburyo nabonye imana ubu nsigaye mpura n'ikigeragezo wenda cyo kuwa mbere nkahita nkita ishimwe ryo kwa kabiri kuko nta gihe imana izahabwa ishimwe ry'imana riragerageza kuko hari ikizana kugira ngo kandi ari kintu nge ntago nkifata umwanya kuri shitani kuko shitani nta mbaraga afite shitani ameze nk'uko wafata intare ukayizirikira ahantu nta mbaraga afite kandi igihe wamukoreraga yaragufashaga uzise uzi imbaraga afite sigaranye imbaraga z'umuntu zo gushukana kubera iki burya kugira ngo ujyeyo nawe ngo nageza bwa ko natayeba ngo birako ariko ndawe ndonyakira amaba ngo biterwa no n'uburyo byizeyemo so kwizera kwagufashije iki muri ugakorwa no ugakorerwa no kwizera ukibwira ko ari ibyo wakoze nyamara ni kwa kwizera kuzuye muri wowe so tubwire urumva kwizera wagushimangiyeho cyane yego kugufasha iki muri wowe ni iki kwizera bigufasha mu buzima bwawe Wondi cyambere cyo naricaye ndatekereza ntekereza uburyo nageze kuri yese cyambere mvuka sinari impare sinari imbizi sinigeze inama nayo n'Imana ngo ndema gutya yubwe mu bitekerezo bya yaricaye ngo ngiye kurema Bosco urumva mu isi yanzanyemo ntaro yanabigezemo none reka nkubaze mu bintu uri mutagizemo uruhare ngo tutakwizera kuwa bigezeho uruhare ahubwo kutizera ku muntu wabigize mu ruhare ni se mbivuye ni ubuyobe bukomeye cyane Imana rero impamvu njyewe bimfasha ave ngo ubu ngiye nyeze ku kigeragezo cyo kwa mbere nkita ishimwe ryo kwa kabiri kuko byanze bikunze nimba kitampitanye Imana ibifitemo umugambi ubundi mu gihe ugihumeka uri umukandida w'ibyiza byose kubaho nicyo gishora mu gihe unyuza mu bintu ukabona sinzi mu gihe unyuza mu bintu byose ikizagufasha gukomera muri bya bihe uzasubiza amaso inyuma uzasubiza amaso buno karebu bageze mu butaya bisiraheri numva hafi ya Yeriko kibaya cya Yeriko Imana yabwiye Mose ati noneho kugira ngo aba bantu
ko ari ubwoko butagondwa ijosi kugira ngo bizere neza ko igihugu mabwira gihari shaka abantu bajye kugitata hagiye 12 icumi bagarukanye inkuru mbi ariko babiri bazana inkuru nziza ano babiri banayizanye nibo bantu bageze kanani bonyine mu bantu bahagurutse muri Egiputa abageze kane n'abana bavukiye mu butayu Bosco reka tugushimire yego ko ku mwanya waduhaye kugira ngo tuganire murakoze cyane Imana iguhe umugisha twasoza dusengera nta kibazo Mwami Imana yacu uracyari imbana kuvuga imirimo wadukoreye ntago biba byoroshye ariko Pawulo andika ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga urakoze ku bw'uno mwanya urakoze ko wanshoboresheje urakoze ko wampaye umutima wo kuvuga imirimo yawe ukomeza ukwere muri njye kandi ubu buhamya mwana ubukurikiza imbaraga zikomeye zawe zihambaye zibasha guhindura ibintu byasaga nk'ibidahari ukabishyiraho nk'ubihari nsengeye abantu ari kunyura mu bihe bikomeye mana ubibuke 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 nsengeye abantu bari mu gahinda wongere ubibuke nsengeye n'abantu bibaza ngo se Imana yanye Imana yakongera kunkunda mana wongere ubere ku rukundo rwawe bwo bino womora imitima y'ubwoko bwawe imitima iwe no uyomora urakoze uruho kwizerwa mu izina rya Yesu Kristo amen Imana iguhe umugisha cyane murakoze ukunzi wacu wa Hembura TV turagushimiye ko abanye natwe tubabwira ngo mukomeze mukande subscribe no kukazogera mbabwira ngo ibiganiro byacu birakomeje naho ubutaha Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.